Ubushakashatsi bwakozwe n'impuguke mu byerekeye imiterere y'ikiremwa muntu bwashyize ahagaragara amwe mu mabanga ashobora gutuma abantu bashakanye babana mu byishimo igihe kirekire. Nubwo bigaragara nk'ibintu bisanzwe, ariko byabaye ngombwa ko bishyirwa ahagaragara. Umwe mu miryango ihora mu ntonganya bishobora kuyifasha. Nkaba ngiye kubavira imuzi bimwe muri byo, ikaze kuri Sky TV. Icya mbere ni ukuryama bakuyemo imyenda yose. Abashakashatsi berekanye ko byibuze abasha kuryama bakuyemo imyenda yose bagira amahirwe angana na 57% yo kugira urukundo rurambye kandi bakabana mu byishimo. Icya kabiri ni kwihuza n'abo mwashakiye rimwe mukungurana ibitekerezo ku bijyanye n'urukundo. Ibi ngo byaba na byari bimwe mu bituma abantu bashakanye vuba cyangwa bamaze igihe bashakanye barushaho kwizerana no kwishima iyo basanze abo bahuje. Ahanini bagizwe n'umuryango w'abantu babiri, ubwo ndavuga umugore n'umugabo, ngo kuko bamwe hari n'ibyo babasha kwigira ku bandi. Icya gatatu akaba ari kutogera mu bukarabiro bumwe. Aha abashakashatsi bagaragaje yuko nubwo abantu benshi bagirira ibihe byiza mu bwogero, ku rundi ruhande ngo bishobora gutuma bahararukanwa vuba bitewe n'uko bahorana ku buryo bushobora gutuma bakora n'urukundo batabiteguye cyangwa ngo babiganireho. Icya kane ni kwemera no gukunda impumuro y'uwo mubana. Nk'uko bikomeza kugaragara mu bushakashatsi bwakozwe, ngo ushobora gusanga umuntu umwe mu muryango nk'inzoga cyangwa itabi cyangwa bose babinywa. Umushakashatsi Gordy Hawan avuga ko rero ari ngombwa kwemera impumuro y'uwo mubana iva mu kanwa cyangwa iva ku mubiri we. Icya gatanu ni kurara mu buriri butandukanye mu gihe hakoreshejwe ubwumvikane. Ibi ngo bikunze kubaho mu gihe hari umwe muri bukunda kugona cyangwa ukunda kuryama nabi, dore ko bino biri muri bimwe bishobora gutuma aba bana batandukana. Rero biba byiza kurushaho iyo habayeho ubwumvikane bombi bakumvikana uburyo bwo kuryama batandukanye, bakazajya bahura igihe bagiye gukora urukundo. Icya gatandatu ni ugukina no gutembera ahantu hari ubwiza nyaburanga. Gutembera no kuganira bijyana no gukorerana utuntu dutunguranye hagati y'abakundanye ni iby'ingenzi, kuko bituma bakomeza gutekereza ibihe byiza bagiriye aho batembereye, bityo bigatuma barushaho gukomeza kwiyumvanamo. Icya karindwi, gufata umwanya uhagije ku mibonano mpuzabitsina. Abashakashatsi bagaragaje ko kugira ngo abantu bashakanye bakomeze kubana bishimye, bagomba kujya bakora imibonano mpuzabitsina byibura gatatu mu cyumweru. Akaba aransoreje ngushimira cyane wakurikiye iki kiganiro. Ufite igitekerezo ushaka kudo wagishyira muri comment section down below, ugakora like na subscribe ukajya ukurikira ibiganiro byacu 5/5. Ciao.